Namwe mukomeze umwongere, umubwire ngo kuguhata jido, nzaguhata twa nido. Dataraza kumpa uburenganzira, mugerere ku muharuro umuhuro, murebere izo mfura, maze tuze kuziha ibyicaro byiza. Ariko kandi mbere yaho, twebwe abasangwa muri uyu muryango tumenyereho kwakira neza abatugenderera, tumenyereho gufata neza abantu baje batugana. Biraza gukomeza muri uwo mujyo rero, turaza gukomeza tubakire neza, tubereke urugwiro, twifatanye nabo ndetse nabo bifatanye natwe mu munezero n'ibyishimo by'umuryango. Mbere ya byose rero, mubanze mwicaze n'ubundi abatari mu mirimo, babanze bafate ibyicaro byiza, hanyuma izo mfura nizigera ku marembo nabo turaza kubakira, tubagenera ibyicaro. Mubyeyi nkunda rero, namwe kandi umuryango mugari, mirongo imfura twari dutegereje mu gitaramo cy'iwacu zamaze kuhasesekara. Reka mbanze nanjye abo tutahanye ikiganza mbaramutse. Muri aho, muri amahoro, mugire umwaka mushya muhire. Nagira ngo twese ko turi ahangaha, buri wese arebe mugenzi we, amuhe ikiganza, amwifurize kuzagira umwaka mushya muhire. Twiragize Imana kugira ngo ize kubana natwe muri gahunda zose ziza kubera hano. Twese hamwe nk'abitsamuye twigire ejuru, tuze gusaba umubyeyi aze kuza bugufi, hanyuma aze kudufasha kwiragiza Imana. Wantoje byinshi kandi byiza, ndabishima. Ribuka umbwira uti: "Mwana wanjye, nubona hari isibo ry'imfura ritugendereye, uzarebe abo muhwanyije uruhanga, uzane inkongoro musangire amata, ariko ijambo ribakira mu rugo iwanjye uzarimparire." Ndamutse ngiye kwakira rero uriya musaza usumbije uruhanga, naba ngiye kwigira syori, kandi imfura nzimisubira ku izina rya se. Ndagutumiye mu gitaramo cyiza nk'iki kugira ngo wigire ejuru, utarame nk'umugabo mu rugo iwe, maze wakire uyu musaza w'urungano rwawe ndetse n'irindi sibo bagendanye. Urakoze. Arakoze uyu musangiza w'amagambo. Nakiriye ubutumwa bw'uko mu rwuri hari inka zagezeyo, ariko mu mwanya nuza kuza umutahira araza kutubwira amazina yazo, kugira ngo ndetse na Fabiola aze kumva inka zamukowe, aze kumva amahamba n'amazina yazo, kandi yishima anogerwe. Yego, urakoze. Yego, aba basore bafata amashusho barambwiye ngo muhindure, mukoreshe iyi mbuga iri aha hepfo, sibyo? Ngo nimushake mumere nk'abahambira inkwi, ngo ntumukore imbagara, wigumiremo aho. Uzana ikirego kijyane ku kagari witurize. Mwamuhaye amashyi n'impundu mwa babyeyi mwe, mukamwakira. Urebemo urutoki rusumba izindi zose, urutoki rusumba izindi zose zose, zamura hejuru, ariko ugenda ugira gake gake. Ari ubwa mbere umuntu agira gake, ukagira ikaba. Ibyo bintu ntabwo amenyereye, ni ubwa mbere. Nawe ubikore nk'ubwa mbere, ugeze wimanuriramo gake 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 gake. Hanyuma nuhitamo kongera kumuhobera, ntacyo bidutwara. Ati: "Nguyu mukobwa natoranyije muri miliyoni 8 na miliyari 12 z'abakobwa bagize isi, ngo kugira ngo umunsi nk'uyu nguyu yazamuye kariya gasasangiza k'urukundo, ngo agiye kumusesekaza uhereye umunsi kugeza ku mpera z'ibihe." Amashyi atagira impundu kandi muyandinde aba ari impuha, mubashimire. Urakoze. Hari izo mpundu nayo numvise, ndi mwongere muzizamure numve. Urakoze cyane. Ubu ababyeyi batanze umurage, n'ubundi baribukije ko impundu zivuga buri gatatu zitwa impundu z'urwanaka. Murakoze cyane. Reka rero mushyikirize izo ndabyo nziza cyane. Fabio, yemerera ubanza uzihumurize, rega n'izawe icwi mama. Rega n'izaba rwose, zihumurize uko ubishaka, wongere uzihumurize mama. Mama umuberarugo. Ariko se amashyi yanyu yakonje, tubatiza ayandi? Erega muhumure, amashyi ni ubuntu, nta mayinite agenda. Yego. Murakoze. Hari abakobwa rero bagendanye na Constantin. Babashiki be bagendanye nawe baze bugufi hano bamufashe kwakira. Mbere na mbere barahera ku mpano isumba izindi yifuje guha umukunzi we kugira ngo abanze amushimire. N'ubundi agapfundikiye kaba gateye amatsiko, ariko Fabiola naza gupfundura asanga nta kindi gihishe uretse urukundo rwinshi gusa gukunda. Tariki niyi, umunsi n'uyu, fura ziteranye, dore urakowe, uragiye, sezera shenge, nshuti n'abavandimwe, tuzagukumbura, tuzagusura, dore urakowe, inka munane zirimo indende yateze iryama, yateze iryama, inyamibwa yateze iryama, izimize nkoho. Bamwifuza gutyo. Hanyuma rero nawe wibuke ko burya abagore bakunda guteteshwa. Niba wumva nta kiganza baguhaye, barabakubwiye ngo ukomeze umwongere, umubwire ko kuguhata jido nzaguhata twa nido. Ese amashyi ku mpande zombi mwayongere mwababyeyi? Murakoze. Kuwe Fabiola, ni ugukubita tubangutse.